penso con TV. Ma proteine anche più munsi rero ngurugo uyu munsi bitabye batuko cyane nonje kwasuza ndetse mbaye ikaze mwese mwamaze gukanda subscribe kuri Ganisoko TV. Uyu munsi wano ntiye kuganira ku rubuto ruzwi nka watermelon. Ahanga tugiye kurebera hamwe umwe mu mumaro w'uru rubuto, harimo yaba ku bagore batwite icyo rubuto rubafasha, nibyo tugiye ku kurebaho ibyo byose. Ikindi nuko ari rumwe mu rubuto rufasha ngo ruvura uburemba, rukongera n'amavangingo ku bagore. Ibyo byose ni byiza by'urubuto rwa watermelon. Ikinyamakuru cya healthline.com kivuga ko watermelon ari urubuto rutabamo ibinure bizwi nka fati, ahubwo rukaba rubonekamo amazi ku kigero cya 92% na vitamini z'amoko atandukanye ndetse n'ibinyabutabire byo mu bwoko bwa antioxidant. Intungamubiri dusanga mu rubuto rwa watermelon harimo vitamini A, vitamini C, vitamini zo mu bwoko bwa B zirimo B3, B4 na B5. Ikindi tugasangamo umunyungugu wa potassium, umunyungugu wa phosphor, umunyungugu wa magnesium, umunyungugu wa sodium, wa zinc n'uwa manganese ndetse na calcium. Reka rero turebere hamwe akamaro k'urubuto rwa watermelon ku mubiri wacu. Ikindi cy'ambere nuko rufasha kugabanya ibyago byo kwibasirwa na kanseri ya prostate. Mu rubuto rwa watermelon dusangamo ikinyabutabire cya antioxidant kizwi nka lycopene. Ubushakashatsi bwa kuri iki kinyabutabire bugaragaza ko kigabanya ibyago byo kwibasirwa na kanseri ya prostate ku bagabo ndetse kikanagabanya ibyago byo kwibasirwa n'indwara z'umutima. Ubushakashatsi bwakozwe mu mwaka w'2011 bukaba bukaza gutangazwa mu kinyamakuru cya Journal of Food Composition and Analysis, bwagaragaje ko lycopene iboneka kuka muri watermelon yeze neza gusa, yingi akaba ari ingenzi. Ikindi nuko buriya watermelon ifasha mu kugabanya umuvuduko w'amaraso ukabije. Ni watermelon dusangamo amino acid izwi nka citrulline, iyi ikaba igira uruhare mu gufasha umubiri gushyira ku kigero cyiza umuvuduko ukabije w'amaraso. Ubushakashatsi bwakozwe mu mwaka w'2009 bukaza gutangazwa mu kinyamakuru cya Journal of Clinical Experimental Pharmacology and Physiology, buvuga ko citrulline ituma umubiri ukora ikinyabutabire cya nitrous oxide, ari nacyo kigabanya umuvuduko w'amaraso ukabije. Urumva ko ibyo ngibyo ni bimwe mu bintu bituma ituma watermelon iba nziza cyane ku buzima bwacu ndetse no ku mubiri wacu, akaba ariyo mpamvu tugirwa inama yo kuba twayifata kenshi. Ikindi rero buriya watermelon ni ingenzi cyane kuko ifasha mu kuvura kuruka no kugira isesemi ibizwi nka morning sickness. Ibi ngibi ahanini ni ku bagore batwite. Mu gihe umugore atwite mu gihembwe cya mbere, ni ukuvuga amezi atatu ya mbere, bakunze kwibasirwa n'ikibazo cyo kugira isesemi no kuruka. Ikinyamakuru cya stylocraze.com kivuga ko watermelon ikungahaye ku ntungamubiri zifasha umubiri guhangana n'iki kibazo. Ikindi ni uko buriya watermelon ifasha mu kurinda umwuma. Abagore batwite baba bashobora kwibasirwa n'ibibazo by'umwuma, ariko iyo urya urubuto rwa watermelon rukungahaye ku mazi ku kigero cya 92%, urinda umugore umwuma numa ushobora gutera ibibazo byo kuzana ibisebe no ibise, ukaba ushobora no kubyara igihe kitageze. Ikindi nuko buriya watermelon ifasha mu kugabanya kubabara imikaya. Buriya urubuto rwa watermelon kururya bishobora kuvura kubabara imikaya, cyane cyane ibi bikunda kugaragara ku mugore utwite. Kurya watermelon rero bishobora kuvura iki kibazo. Ikindi harimo yuko buriya watermelon ifasha mu kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri. Ahangaha abagore batwita hani baba bashobora kuzahazwa n'indwara zoroheje kandi zikabazahaza. Ibi bigaterwa nuko ubudahangarwa bw'umubiri wabo buba bwagabanyutse. Kurya watermelon rero bituma umubiri wabo wongera kwiyubaka, bityo ukagira ubushobozi bwo guhangana n'indwara.
Buya rero ikina none nuko urubuto rwa watermelon rufasha mu byanyu no kunoza igugora no gutuma rigenda neza. Ikindi arimo gutuma amaso areba neza cyangwa se abona neza. Mu rubuto rwa watermelon dusangamo vitamini A ku kigero kinini, iyi vitamini ni ingenzi mu gutuma amaso abona neza no kurinda ko amaso yakwangirika no kugabanya ibyago byo kwibasirwa n'indwara z'ubusa zo gusaza nyine akenshi zifata amaso. Ikindi harimo kurinda uruhu no gutuma rumera neza. Kurya watermelon bituma uruhu rwawe rumera neza rukagira itoto kandi nturwo ntirwumagare. Ibi bigaterwa na vitamine C ituma uruhu rurema collagene ari nayo ituma rworoha kandi rukagira itoto. Nanone vitamine A nayo dusanga muri watermelon ifasha umubiri mu gusana utemagingo tw'uruhu no kurinda ko uruhu rushobora kumagara. Ahanga rero urubuto bura rwa watermelon ku mugore utwite ni ingenzi cyane nkuko narimaze kubivuga, aho buriya ngo rutera kuboneza neza. Ikinyabutabire cya beta carotene kiboneka muri watermelon nicyo kibyara vitamine A, kandi vitamine igira uruhare mu gutuma umuntu aboneza. Ikindi arimo gutuma amagufa y'umwana uri mu nda yirema. Ahangaha rero umva ko watermelon ari ingenzi. Mu rubuto rwa watermelon rukungahaye ku myunyungugu wa calcium na calcium. Imyunyungugu yombi ifasha mu kurema amagufa y'umwana uri mu nda y'umubyeyi. Ikindi rero dusanga urubuto buriya rwa watermelon rufasha mu kugabanya kubyimba ibirenge n'ibiganza. Watermelon burya yifitemo amazi menshi, ibyo bigatuma igira uruhare mu gutuma amaraso atembera neza, ibyo bikagabanya ingaruka zo kubyimba ibirenge n'ibiganza. Akenshi usanga ari ibintu bikunda kwibasira nyine abagore batwite, ariko ku mugore utwite ubasha gufata watermelon ibyo ngibyo abaciye ukubiri nabyo. Ikindi nuko buriya watermelon ni nziza cyane kuko ifasha mu kuvura ikirungurira. Abagore batwite bashobora kwibasirwa n'ikirungurira. Kurya watermelon bishobora kuvura no koroshya uburwayi bw'ikirungurira ku mugore utwite. Nanone kurya watermelon ku mugore utwite bishobora kuvura ibindi bibazo bifata mu nzira zigogora nko kugubwa nabi n'ibiryo, kumva wabyimbye n'ibindi. Ibi byose ni bimwe mu byo watermelon ishobora kuba yagufasha ugaca ukubiri na zimwe mu ndwara zitandukanye cyangwa se ukaba warushaho kumererwa neza. Ikindi rero buriya watermelon ni uko batubwira yuko ifasha mu kugabanya ibyago byo kwibasirwa n'ingaruka zishobora guterwa no kubyara, hanga ni ku bagore. Ikindi nuko watermelon buriya irafasha cyane ku mugore utwite kuko ifasha mu kumuha amazi ahagije ndetse n'intungamubiri z'ingenzi ku buzima bwe n'ubw'umwana mu nda. Ikindi arimo kugabanya no kuvura impinduka ziterwa no gutwita. Ibyo byose bigizwemo uruhare na watermelon. Ikindi nuko buriya watermelon ni nziza uretse kuba abagore bayikoresha, ariko n'abagabo buriya nabo ntabwo basigaye kuko buriya irafasha cyane. Ahangare dusanga watermelon ku bagabo ifite umumaro ukomeye, aho harimo kumuvura ikibazo cyo kurangiza vuba. Ahangare ni ku bagabo. Ikindi hakazamo no kugabanya ibyago byo kwibasirwa na kanseri ya prostate. Ikindi no kugabanya umuvuduko w'amaraso ukabije ku bagabo. Ahangare musanga ari muri rusange. Numva ko rero watermelon ari ingenzi cyane ku buzima bwacu, ni nziza cyane. Reka mbashimire mwese mwamaze gukana subscribe kuri Gaming Soko TV. Mugumye kugira ibihe byiza, naho turakana subscribe ushaka kubikora tukajya tubana mu nkuru n'ibiganiro byose bitambuka ngaha. Gaming Soko TV. Proteine anche più, si vero? Uy, mo si. Si sta bene, ma ti cocciane.